Rwanda, Rwanda, Rwanda. Yes, yes, yes. Turove kana gatanu kukandi. Kwe niyo mfite ubushobozi bumara imyaka 38 nashakisha imibereho nkuko bavandimwe banjye bashakisha abaturage basanzwe ni ukuvuga njye iyo ugiye gukora politiki ugomba kuba warazigamye kera waratangiye gusavinga kera kandi iyo ujya kuyobora guharanira kuyobora igihugu ugomba kuba ufite ubushobozi mu bwonko ufite ubushobozi nahe no mu mitungo isanzwe ku buryo utazavaho ujya gusaba kotezasiyo mu bantu no muri ruda ntitwaka kotezasiyo mu banyamuryango iyo wiyandikishije ku rutonde ubandika amazina ni nomero yawe irangamuntu na karere wayifatiyemo ni nomero ya telefone n'umukono no na email kuyifite yo kuri anije muntu wize gusoma no kwandika bihagije ku isi angana n'imyaka yanjye nta mwaka nigeze nsiba kuri iyi si kwiga nige ugira impamyabumenyi n'ubushobozi 157 mpuzamahanga nige muntu ushobora gukora kino kirere nkandikamo amagambo nkagarukiriza ku mipaka y'igihugu nkoresheje royibiv n'ubuhanga budasanzwe ujye ubona mukororombya mu kirere kuki ari amabara afatamo abafashe hehe mujya musubiza ubwenge ku gihe mujya menya ko byose bishoboka yego ntabwo ari ukurenga ahubwo vuga buba burenze ubwawe wowe ubyumva ariko undi njye na ndi barafinda se kuko Fred nkaba ndi perezida wa Ruda mu Rwanda ishaka rya politike icya kabiri nkaba nari umukandida wigenga ku mwanya w'umukuru wigenga wa Repubulika y'u Rwanda 2017. Kubundi yamaje ku mwanya perezida gusa nyuma yaho haje amatora y'abadepite gute na gute kutagiye mu murara amatora. Baze ikibazo cyiza cyane. Perezida aba ari perezida. Perezida nya perezida ntajya zaraza. Nako na waratowe. Na waratowe. Umudepite akurikiza ubuse mwarimu ajya kwigisha mu mashuri abanza aba kuki atajya kwigisha kaminuza akajya kwigisha abanza nuko ari byo afitiye ubushobozi abadepite bafite njye byanjye ni ukuyobora igihugu kuyobora akarere k'ibiyaga bigari kuyobora afurika no kuyobora isi niyo myanya yanjye mfitiye ubushobozi ntitanga urugeraho mbese ngo niwe muntu wa mbere ngo wize amashuri menshi ku isi mbese ayo mashuri niwe wayigishaga cyangwa hari abandi bayakwigishaga mbese abantu bayakwigishaga si uko bari bakurenzeho baje neza ikibazo kiri smart uzi mperuka yo ryari mu isi nyine ntabwo mbizi ni uko mvuga kugeza ubu nta mukuru utagira mukuru uzi ko umuntu umubyeyi yakubyara agapfa akagusiga itondere nta mukuru utagira mukuru njye mukuru wa bose narahasesekaye oya imana ishobora kuguha byose iyo usabye imana nta kintu yakwima amashuri y'uyu sabye nshaka ubuhanga n'ubumenyi n'ikoranabuhanga njye ku ikoranabuhanga nta muntu ukandira akenshi iyo umuntu atekereje yarabumpaye yego n'ibindi yarabimpaye kuba nahagara kuva mu gatondo nkageza ejo mu gatondo wabishobora kandi nigisha ntaricara n'arari kandi utaranarya ikibazo biri nshaka kukubaza wabishobora ikibazo cya mbere abanyeshuri ufite wigisha politike wigishiriza mu Rwanda hano birumvikana nabigishije umunyeshuri wawe binyura mu zihe nzira urumva noneho ikindi kibazo kuyamvireyo rimwe iyo umuntu ashaka kuba perezida w'igihugu yego muri afurika uko tubizi akenshi wayivuze ufite kofi wangendeye kuri kofi n'izindi mpamvu runaka ariko akenshi urebye harimo n'imbaraga za gisirikare ziba zikenewe cyane nawe urazifite iza gisirikare kankubwire rero njye nk'umusaza w'ukuri abo bakoreshaga imbaraga za gisirikare kuko batari barabyaye abana ariko njye nta kibazo ndi umubyeyi ntabwo nakoresha igisirikare kugandagura abanyarwanda
kandi naragiye mu ishuri kwiga ubuhanga ubwo buhanga buforuma uyu mwana akavamo mu general nimba ari nje ubumuha nka muhindura nka mugira wabawe general wo hazaza nayo ngo kuki bitumvikana ko ubwo buhanga nabukoresha nkajya kurahira kandi nta upfuye Nuko uvuga buhanga buba buhanga. Akiraga papuro kwa. Yego. Apo none se barafu. Yego. Umuntu ajya mu ishuri nyina agiye gushaka ubuhanga. Kuki mu ishuri habaho umuhanga n'umuso? Aha ubaza ikibazo cyiza cyane. Urabona zino ntoki ko zisumbana. Izi ntoki. Uko zisumbana niko Imana yateganyije zigahura. Iremo umuntu afite primary brains undi afite secondary brains undi afite tertiary brains kugira ngo kize guhura n'icyo yari yabagize. Nukuvuga aba bantu bitaze mu ishuri rimwe ukabahagarara imbere uri mwarimu ukabigisha ntibafatira ku muvuduko ibyo bigisha kubera ubushobozi uko ubushobozi bwabo bureshya gutya nibwo bushobozi n'ubushobozi butamwemerera kizira abagore kizira abagore ubwo bushobozi bw'ubwongo nibwo bukwemerera ukora iki n'iki cyangwa butuma bugukandamiza ukaba umuhanga cyangwa ntubumuhanga ariko yatinyuka kuza hanyuma nabaje ngo eske iyo politiki yigishiza mu Rwanda mu Rwanda no ku rwego mpuzamahanga hose umunyeshuri wawe binyura mu zihe nzira binerivari nangahe twigishiriza ubuntu kuko politiki ni iki politiki ni imitekerereze myiza cyane yimbitse iganisha mu kuvumbura ibyagirira abanyarwanda n'abanyafrika n'isi yose umumaro aho kubigisha ibyavumbuka na bagenzi babo niko politiki imeze kubw'iyo mpamvu rero iyo nkwigishije guhiga igisubizo cy'ikibazo ngo ni gute ko amarimbi ari kumara ubutaka bana bato bazabonaho ibibanza kandi abakuru bagenda bavuga ngo ubutaka ni butoya ngo u Rwanda rwabaye ruto kandi u Rwanda njye mbona ari runini ahubwo mu bwonko bw'abategetsi niho hatoye nimba yumvisha abakiri bato ngo u Rwanda ni ruto kandi Imana yaruremye yo yaruremye izi abo ruremye ko ruhagije ubwo ubwo bitekerezo byo mu manegeka baba babikura nurumva ibitekerezo by'abantu n'iby'Imana niyo mpamvu nakubwiye kukinge noneho ndi umuntu naze mvuga nti tujye dushokura tukure metero 20 ahajya hasi tujye dushingura umuntu tumene hakabeto dushingura undi tumene hakabeto dushingura undi tumene hakabeto dushingura undi tumene hakabeto dushingure tuzamuka aho gushingura dutambika ibyo ntibyaro tuma turondereza ubutaka bw'u Rwanda aho kugira nanone ngo batekereze cyane ngo batwike abanyarwanda ngo bapfuye kandi barariye imyunyu ngugu barabateye inshinge imbyingo buriya bwose ni uburozi ni umutwika iriya myuka izavamo ntizarwaza bariya bazima ibirwara batazi batanafitiye n'imiti batateze no kuzavumburira umuti kuki batareba kure ngo bayoke turebe kure n'abasaza bukuri dutekereza igihugu n'uri rwego rw'isi dukora umuti tuvugute tureke kureba hafi hano none se barafi bavuze ngo ushaka gukora ngo Afurika imwe idafite imipaka mu bihugu ukaba wavuze ngo kandi ngo ntabwo ushaka ngo mu Rwanda na cyangwa se muri Afurika nta zindi mbuna zizinjiramo kandi dufite imitwe myinshi y'iterabwoba muri Afurika izo mbuna zizajya hehe iyo mitwe uzayagare kute ko ifite imbaraga yumvise za Boko Haram zande hose ko dufite imitwe myinshi muri Afurika y'iterabwoba iyo mitwe uzayihagarika gute ubaza ikibazo cyiza cyane ni uburyohe uri ubukombe mu kubaza ibibazo koko wagira ngo wigiye nanone kuri kaminuza ya Washington DC ni ukuvuga icyo kibazo cy'iyo mitwe yose ya gisirikare bitwaza intwaro hirya no hino hari ababihembera icya mbere kituma iyo intambara n'izo mbunda ziza muri Afurika bihora muri Afurika ni iriya mipaka njye imipaka ni nyinini kuramo isizwe n'abakoloni kandi abakoloni barigendeye bahishinze mu 1884 muri 1962 ibi bihugu bya Afurika byitwa ko bibonye ubwigenge byikuyeho amapingo ku maboko ariko hasigaye amapingo ku maguru ayo mapingo ku maguru ni iyo mipaka njye ni nkuramo iyo mipaka tayari ubwo nzaba nsinze icyo mutwe hasigaye icyo hasi
ziri yambunda mureba zose kwe twazanye code indege zaginyura hejo buri mbunda ntoya ya machine ganiruna ifite smack zagiziterura izikura kuri uwo muntu zisanga mu ndege zose tuzikusanye niwa zitabye niwa zitsimbye muntu zaje zivamo zize hanyuma tuzitware muri amuri turangize tuzitwike zishe zikongo iyo ni intego y'umuryango wabibumbye kandi kumari intwaro zose zica abanyafrika cyangwa zose nawe umwe mu muryango wabimuha birumvikana nge ni onyandeze kuva mu bwana papa na mama bara bakomando navukiye ku rugamba rero mama amaze kumbyara kuri uwo munsi ashize hasi akihangana n'abantu aho intambara ari iri kubera nono umuryango w'abibumbye urantoragura umwamikazi wo mu Bwongereza bamuhamagaye babimubwiye arababwira urwo ruhinza mu ruzana nuko nge nayisanze mu ngoro y'umwamikazi mu Bwongereza niho nakuri kwa Queen Elizabeth ya niho tangira amashuri yawe nkomereza mu bihugu byose ku isi nagarutse kubera gakondo kanani y'abanyarwanda birumvikana anzime zigera muri 46 ariko 36 nzizi bingana na 80 ku ijana nono izi 46 nzizi bingana 600 ku ijana niyo mpamvu ubona kino kitabo nacyanditse mu ndimi 26 nyisemurira abantu bose bo muri Afrika n'isi yose zashobore kugira imyumvire imwe myiza imikoreshereze y'imitungo Imana yaduhaye twese tumve ko tufite uburenganzira bumwe bwa kiremwamuntu nta vangura rya ryo ryose urabona uyu munsi yego murakoze cyane kandi Imana ibiteho kandi barinde uwabakoraho anyerere atakare muri boridire mwe mwekomereze mbarazi gakiri umutekano urambye murafinda yego uyu munsi ni umunsi w'amasomo yego uyu mwana yakaba yagiye ku ishuri n'uyu yakaba yagiye ku ishuri n'uyu gukina na gutyo kubabaza bango mahano none nkawe nka perezida uri kuvuga ngo ugiye kuba perezida koko nicyo uzakora kugira ngo aba bana bose bakabe bagiye ku ishuri batagiyeyo bige birumvikana aba bana bose bakeneye itegeko ribarengera kimwe nk'abakene bose bakeneye itegeko ribarengera umukene udafite igishoro cya 600 ntasoreshwe akore akwakwanye ashobore kubona ibyatunga umwana we nono ku mwana we w'amashuri abanza n'ayisumbuye bagomba kwigira ubuntu iryo ni itegeko namaze kwandikira umuryango w'abibumbye bigomba kwemezwa amashuri abanza n'ayisumbuye bigira ubuntu niyo gahunda yayo kaminuza bagabanyirizwe bose bige tugire intiti z'abanyarwanda bashobore kuvumbura bitandukanye no kuvumbukana we wavumbura udakora ushaka kuba perezida birumvikana nshobora no kumubisaha n'isaha usibye no kubishaka binyuze muri kudeta sa cya demokarasi birumvikana usibye na demokarasi ni na demokarasi yihuse nta mikino ifite bawe ni hari mu gusubiza cyane iyi ni demokarasi none se barafi barafinda demokarasi yihuse yego Yego. Wakibaza nka gusobanura ntwite ibisubizo kandi mpetse bikapu by'ibisubizo. Ni sinaburi cyawe. Nyine izina barafinda. Yego. Usobanura iki? Ubaza ikibazo cyiza cyane. Barafinda ni n'umuhanzi utarahanzweho uhanga bigafata bigakomera bikagirira bose umumaro nta vangura irya ryo ryose. Nagiswe na papa. Se kubona none bisobanura nabyise nkangarutse nkubutse mu Bwongereza ariko Fred ni umwamikazi wari inyiso se kikubo bisobanura inzira ndende umuntu w'umugabanyuramo byamugora bitamugora byanga bikunda ariko akazarinda agera ku cyo ashaka niko gasobanura ku izina se kikubo uvuka he birumvikana mu karere ka Kicukiro i Kigali waje uvuye i Kigali rero niho nazo umaze igihe kingana gute wamamaza ibintu nk'ibi kwamamaza ibi ngibi aba bantu bose urabona bakora oyanjye ndabazwa mu gihugu hose no ku rwego mpuzamahanga nawe ushobora kumpamagara utari hafi yanjye ukamamagara kuri telefoni abantu bose baba bafite nomero zanjye za telefoni nazitanze no ku mateleviziyo hose nitwa Barafinda Sekibo Fred umunyapolitike mwiza icyo ni icya kabiri aho nyura hose kuko ndi umwarimu mpuzamahanga urambaza nka gusubiza nk'uko mbajije nawe ubuse uri mu gikorwa cyo kwiyamamaza
Oya baze nkuko nawuje. Nanjye nje kukureba ngo sinzi. Eh ha nuko nawe yambonye nawe niko yaze. Niyo mpamvu nabandi mukanyu ushobora ku. Uyu mumarume ungana gute nk'abanyarwanda bari hano. Eh niyo mpamvu umbaza nanjye nkagusubiza yumbajije ubwo ubonye igisubizo. Umumaro ni wakataraboneka kubera kumbona kwanjye no kubaho kwanjye binganya agaciro no kubaho kwawe. Oya ibyo ruzanira abanyarwanda inyungu z'abanyarwanda nizo dushaka. Ya birumvikana n'ukumbaza ikibazo cyamwugarije cyamugoye nje nkamukorera umuti nkamuha igisubizo. Nk'urugero hano havuye umbajije ngo kubutaka bw'u Rwanda ari buke urubyiruko ruzabahe. Noneho mbaha igisubizo kivuga kiti tuzongerera ubutaka tuhindura mu buryo bwari busanzwe bw'imishingurire mu gihugu. Tujye ducukura metero 20 bujya kuzima tushingura umuntu tumenaho beto tushingura undi tumenaho beto tushingura undi tumenaho beto tuzamuka turondereza nagize ngo hari ubundi buhanguzanye buzatuma isi ibanene. Ah birumvikana ubwo ngubwo se wari ubuze hari igitabo wabisomyemo usebye cy'abaruda hari ikindi kibazo abaruda reka kumva nabi abaruda abaruda ni iki. Aha ahubwo bari kubaza n'abagore n'abagabo b'abanyarwanda bafite impamvu nziza nyinshi 200 ziyahindura u Rwanda isaha n'isaha. Gihindura ibigoye tubihindura ibigori tugaburira abashonje tukuraho imisoro ku butaka no ku mazu n'abakene badafite igishoro cya miliyoni 6. Yego kandi ibyo akora ko tubishima wene igiki wumva gishya wazi uje kumurenzaho byibuza cyatuma abanyarwanda bakuyoboka. Ikindi kintu cya kabiri tugende tubaza kimwe kimwe icyo igisha nzanye nuko nawe anzi ko ndi umuhanga nyemera yatanyemera ubu mbavugira kuri ubutaka uko umunsi. Icyo ni kimwe. Icya kabiri nje ndi perezida nyaperezida ugisha nzanye nzanye udusha tw'impamvu nziza nyinshi 200 we wamwumvanye zinga zirenze 200 igitabo cyo cyitwa ngutu ntacyo ikiba cyita Rwanda statutory information basing here in Rwanda. Buri gitabo cyose kigira umutwe wacyo kandi kikagira n'amazina y'umwanditsi wacyo. Politike y'amagambo irarangiye ibitekerezo nimba ubifite uri umunyapolitike andika ugaragaze programu gahunda yawe ku baturage hanyuma abanyarwanda n'abanyarwandakazi bihitiremo basome noneho bacengerwe n'ubumenyi n'ikoranabuhanga. Turwanye uburezi mu bantu twimakaze uburezi bufite ireme n'iremezo. Turwanye ubujiji mu bantu tuwongerere ubukene mu bwonko ubukene bwo mu mufuka buzahura. Ikindi kibazo yego twatoye manda nyine ya perezida n'ubundi itararangira kwiyamamaza biremewe kuri aka kanya. Kwiyamamaza se igihe cyo kwiyamamaza cyari cyagera wowe uri kwiyamamaza se nyine turakubaza wowe oya kwiyamamaza se ibihe byo kwiyamamaza ntibirage. None se iki gikorwa ubu turimo ni iki? Ni igikorwa kijyanye n'iki? Ufite karita y'itora se uri hafi gutora ariko uriho uriyamamaza wowe byanditse ntabwo ari kwiyamamaza. Wowe kumbaza uzanywe no kumva umukandida wiyamamaza nyine ndeho ndakubaza sinasobanukiwe. Ntabwo ari kwiyamamaza ni nk'uko nakubaza hano ngoma mufite ikihe kibazo kibugarije kugira ngo nanjye nyumve bivuze ngo ni nk'uko twahora twaganira nimba cyarabananiye gukorera umuti nanjye mbaho umuti ni bibi se ntabwo ari bibi ariko ko watubwiye ngo uyu mugore wawe tuba perezida sibyo none iwacu batakuzi cyangwa abandi banatakuzi bakwemera ko ute kuba perezida kandi batakuzi utarabiniyamamaje. Uya ibyo se bibaho abantu se ni ngombwa biyamamaze ubu se Yesu uko ayoboye isi yiyamamaje amiziro ngira umuntu yabikora byose twe nta kibazo tujya tugira. Wizeye umutekano wawe aho uri nta kibazo igice cy'ikinyejana ugira ngo se nahuye na biki urinzwe n'iki ni igice y'uki utekereje umuntu we hano niyo bakuzengurutse amajenerali utari burara baba babeshi imana ni ikora umuti ni yiri none se ni biki wabonye hano isake
ubona uri buhindure nkuko wavuze ngo waje guhindura byinshi ni biki wabonye uri buhindure umaraze gutaha ikanombe ibyo ibyo mbonye cyangwa ibyo nabonye ibyo ubonye ubu ngubu wayongeza wabonye biki none ikarembo ezaza hose karembo hari ya kuri ADPR hose no kuzamuka iyo hirya hose mu Kinyarwanda nasanze rwose abaturage bakeneye imihanda ya kaburimbo bakeneye imihanda myiza migari bakeneye amagorofa y'iterambere bakeneye ubukungu bakeneye ingandi wabo ziyungurura ibyo bahinga ibyo borora bikomoka ku buhinzi bworozi hanyuma tugakora umuti w'akataraboneka kandi abanyarwanda ngo bagukeneye n'aha hose ngo baheze ahantu hamwe turaje nuko bari batarara dusubize noneho hano tuhifuriza kuhabona amagorofa maremare n'iki kibuga kiri soko kugira ngo habe inyubako ya fime ndende igera hafi ku kwezi noneho abantu bajye bakorera ahantu heza hafite isuku n'isukura ry'umujyi wa Kigali umwe ruve gukora ubuke wakwiriye hose kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane nanone izo gorofa habemo abashinzwe umutekano aho bakorera barinda umutekano w'ibicuruzwa by'abanyarwanda noneho nanone abakora imishinga yabo babone aho bakorera abari munsi y'igishoro cya miliyoni esheshatu ubwo ni urubyiruko abasaza n'abakecuru bacikanywe badafite igishoro cya miliyoni esheshatu babonemo amazu bakore bakwakwanye urubyiruko rwabona miliyoni esheshatu tugatangira rukitwa abasoreshwa bato bagatangira bagasora none ikitwa imbaturabukungu ya bose bazagira icyo gishoro se ntacyo batangiriyeho birumvikana njye ndatanga uburenganzira umuntu ashobora no gutangirira ku mafaranga igihumbi gusa nkamwere kuko bahanga imishinga ushobora gufata imyumbati wihingiye ukayihata ukayisatagura ugafata ingano ugashyiramo amagi ugashyiramo ibirungo nabibereka hanyuma wakoramo ikiribwa ugasanga n'uvuye mu mahanga asanze cyuzuza ubuziranenge ibyo byose byateza imbere abakiri bato bafite igishoro imishinga njye ndayifite ni myinshi ndetse ibikapu by'ibisa wahabonye ibiyaga wahabonye ibishanga wabonye hari ikibazo bafite se birumvikana nka kiriya gishanga kiri hariya hepfo birumvikana ubwo ngubwo imvura iguye cyane ivuye kuri iyi misozi n'iriya kiriya gishanga kikuzura ku buryo imodoka zita na kiriya kiraro kigasenyuka imodoka zagenda zajya zite Bugesera icyo ni ikibazo ngomba kuhashyira imodoka hejuru bita kebokazi no mu misozi ya za Ngororero n'ahandi hose Burera navuyeyo na Rulindo birumvikana Musanze narahahetuye n'ahandi hose namaze kuhakorera imishinga n'inyigo itandukanye nashyizeyo n'abatekinisiye barimo gukora bakwakwanya bahashinge n'amasitasiyo y'esanse bahubake n'amagorofa hanyuma nibamara kubaka ibyo bikorwa remezo umuti uzaba ukoretse izitwa imbaturabukungu igamije kurwanya ubushomeri n'ubukene mu banyarwanda karame kabiri ufite imyaka ingahe birumvikana icyo kibazo cy'imyaka mfite ni cyiza cyane ndabura amezi make hafi angana n'intoki zanjye eshanu zo ku kaboko kamwe ntubore igice cy'ikinyeja urumva ndi umusaza w'akataraboneka ufite ubunararibonye nabonye byinshi niyongeza bindi ntetse ibikapu by'ibisubizo bitewe n'ibibazo nabonye mu banyarwanda waba warigeze ugera mu mbibi zikikije igihugu cyacu cyangwa waba warigeze ukirenga ukajya hanze usibye inkiko z'u Rwanda nazo narazirenze no hakurya y'amahanga y'amazi magari mu mahanga hose isi narayongoje narayizengurutse niyo mpamvu bavuga perezida waruta genda uri perezida nyaperezida kugogoga amahanga ni ibintu byawe ubaze nanone ikibazo cyiza cyane cy'akataraboneka amashuri yanjye angana n'imyaka mfite ariko undebeye inyuma ubona ko mfite ndabura nk'amezi make nk'uko nari mbivuze ntubore igice cy'ikinyeshya ariko mugongo nkaba mfite imyaka 250 ubwo bingana imyaka 250 mugongo bisobanura ko mu kijyaruwo kutoka huko sehemu za Kenya Kakamega na Mumiasi na Mambolewo na sehemu mbalimbali huko nchini Kenya none ibyo byose ya maberu bisobanura ibintu byiza cyane by'akataraboneka
Eh. Eh, niyo mama. Ako amazina yawe witwa Barafinda. Witwa Barafinda se Kikubo Fred. Yego. Barafinda no gufinda abantu, niryo zina ryawe bwite. Se Kikubo ryo bisobanura iki? Yo numvisha ayo mazina numva umeze nk'umuntu utaravukiye mu Rwanda. Nibyo koko? Eh, bazi kibazo kiza cyane no buryohe. Nge nkabandi umunyarwanda no kumiyotso. Icyo ni kimwe. Ikindi Barafinda bivugwa umuntu w'umuhanzi utarahanzweho. Uhanga bigafata bigakomera bikagirira bose mu maru nta vangura irya riryo ryose se Kikubo bisobanura inzira ndende umuntu umugabanyuramo byamugura bitamugura ariko byanga bikunda byanga binoga kazarinda agera ku cyashaka Fred naryiswe n'umwamikazi wo mu Bwongereza kuko ari we wandeze noneho biva ku mushinga to free noneho no kwibohora cyakwisanzura freedom ni umudendezo freedom zini imidendezo myinshi ihagije ku bantu bose nta vangura irya riryo ryose nose no mu Bwongereza noneho wabaye eh birumvikana ubwo sisi nagiye nyizenguruka nk'iyi nk'urugara rw'iyi ngofero nambaye ndi mu mikino nahaha guhanga ariyo mpamvu nze kubugaragariza abanyarwanda ikindi si icyo umutwe n'icyo hasi tubigambiriye ubwo nyine aho wavutse nta birumvikana ni hakurya y'inkiko z'u Rwanda eh tuhana imbibi barafi urakoze gushyira icyayi ku meza ukanga ku kiyo ubu naba nari maze kudepoza nkanga kwiyamamaza baranini bankura ku rutonde kuko babonaga nkunzwe mu gihugu no mu mahanga hose bavuga nimba ari mwarimu mpuzamahanga kuyobora u Rwanda arakoze umuti araje tuze tumutore tukundaga nari namaze gusohora ibi bitabo miliyoni 26 ubundi watabuze iki gitabo cyitwa nguki eh Ruda statutory information based here in Rwanda ushobora no kukirebera kuri wa eshatu eh kanze uri hese we website yawe nibyo nashaka kugira ngo gasize koresha YouTube se ni kuri YouTube sangaho cy'umwimerere original original gitabo rebe uburyo bw'abahanyanyaza sindashiraho icyo ku rwego rwa Afurika kugira ngo batakinama isi kagira ngo kabika eh iyi niyo business card yewe iyi ni ukugira ngo nyine afate hari za address kandi impamvu kandi kishize intoki kugira ngo katazandikwa n'imashini bakabapirata eh eh sitashobora nshobore kuzenguruka igihugu cyose ngere hose hanyuma bose bagereho nta kibazo ubaza mwongere mufotere na Barafinda we Barafinda nigeze kumva amateka yiwe ibitsina byombi bingana n'intoki zanjye z'amaboko yose kandi bingana ni igipfunsi twakora gutya tukayemeza igipfunsi kivuga iki igipfunsi cyo iki ngiki iby'amashaka biba kwinshi iki kivuga amahoro amahoro ariko nk'abana bawe kuri iki gitsina kimwe n'ikindi n'ibipfunsi biba bifunze gukora gutya ntacyo no gutya ni ipfunsi nayo ni amashaka ni buri n'amahoro bida ari no shaka ni akaba ari no mukazi ni ruda iyi ni ruda da official Barafinda sawa Barafinda basawa rero kandi n'uhahuro waje mu biki se bogese eh birumvikana nk'ubutsi yo za ngoma za sake za bugesera hose mvuye yo gukora umuti nari ngiye gukora mapping aho tuzanyuza gari ya moshi abaruda n'abaruda kazi no turoda duto tutarafatika ko duhinje no kureba abanyamuryango banjye bose uko bahagaze noneho bakoze igishushanyo mbonera nari ngiye no kukireba hanyuma na satellite ngereranye ndebe ibyo yafashe ko ari byo koko se Barafinda uramu uyu mu gito uhagazemo wa Nyamata numara kurahira cyangwa se abaroda ni mumara kurahira niyo mpamvu nzaza kuyi agira uwo kubaza ikibazo mu cyongereza yumva ko kiza oya wewe ubwo waduheza papasi yawe mu cyongereza wakaduhe na disikuru nk'uko kiza uvuga ku ishyaka ryawe this is the Rhoda president This is the Barafinda Kikubo Fred.
This is the peaceful political leader, or ring leader, globally, and on African level. Uzazibona bazambara bajya kurahira na barafinda style imyenda y'imyambarire itanga gahenge ku mubiri nimbe bibeho ngo byaribohoye kuki umubiri utibohora bavuga ikibazo cyose kuri aka kantu yego kuko abantu muri iyi minsi tugifite bakikomeza kuzana ibintu bigoranye by'umwihariko nko mu gihugu cyacu turi mu gihe cyo guhindura ibintu abantu bagikomeje kuzana ibintu bigoye kandi wo bihinduramo ibigori wabagira inama ki ntabagira inama nika maboko hejuru namaguru hejuru akabuno bakagukubita hasi ikibazo kimwe nanjye yego wagenda kuri kwiyamamaza abayobozi na polisi baguproteje wumva gumire gute birumvikana n'uburyohe bw'abanyarwanda nibo bumvaga bamerewe neza ku nsonga nge numvaga ndimo gukora umutekano ikibazo kimwe barafinda barafinda se gikuru barafinda nakubaze ikibazo bitabana umwana w'umuhungu bamwita nde w'umukobwa abahungu bose bitwa barwa barafinda ibanza nanda ihera hava mu Rwanda ni mwene barafinda wavukiye Rwanda hatazagira umuvango umukobwa nawe barafinda rwa iriya rwa ihera yusubiye inyuma na ukura mu Rwanda ni mwene barafinda w'umunyarwanda kazi wavukiye Rwanda hatazagira umuvango umugore wari umunyarwanda kazi birumvikana first lady wa kataraboneka akabazo kamatsi bwana perezida barafinda akubaye Rwanda cyane bose akabazo kamatsi yego wabariza ubaze ikibazo cyiza cy'akataraboneka nijye muntu wa mbere uzi gusoma no kwandika ku rwego mpuzamahanga nkagira impamyabumenyi n'ubushobozi 157 ku rwego mpuzamahanga nijye uzi gukora umuti w'akataraboneka ku rwego rw'isi n'amagambo agahamama abandi nibayandika babishobora akabazo kamatsiko
umuntu ashaka kwambara ingofero nk'iyo yawe yaba igurirwa ari mu bayoborwa be mu muri hehe umuntu yabigura he ese yabigura ngahe ntabwo yakuzwe inkomoko yayo yaba ari iyihe sokokuru yaba yarayikuye he we yaba yarayiguriye sokokuru sinza aho yabikuye kuko nari naragiye mu mahanga kwiga ngarutse nsanga barayimbi